Rwanda birimo n'ahahoze hitwa Muvumba byasunikiye leta ya Habyarimana kumva ko igomba kwitabira ibiganiro by'amahoro. One outcomes of holding this area here was that Habyarimana started agreeing to negotiate political negotiations in Arusha. Before that, he had refused to negotiate because he said the RPA was nowhere in the country. But by being in this so-called centimeter, it was evident that the RPA held the part of umusaruro wavuye mu gufata aka gace ka Gikoba ni uko Habyarimana yatangiye kwemera ibiganiro by'amahoro bya Arusha. Mbere yaho yari yaranze ibiganiro bwo ko RPA nta gace na kamwe ifite mu gihugu, ariko tugeze muri aka gace gisaga santimetero byagaragaye ko RPA yafashe agace k'u Rwanda, bityo haboneka impamvu zituma ibiganiro bibaho. uko tumvikana twarigaragazaga igihe cyose duhuye n'ingabo za FARC, batubwiraga beruye ngo mwebwe nimuzigera muba mu ngabo z'u Rwanda. natwe tukababwira ngo amasezerano ya Arusha ategeka ko tuzavanga ingabo FARC ikagera 60%, natwe tukagira 40%. Bakavuga ngo ibyo ntacyo bivuze, ntibizigera bibaho. Twatekerezaga ko wenda amarangamutima ari bavugisha cyangwa imyumvire iciriritse, ariko niko babyumvaga. Akaba kandi yahamirije urubyiruko ko igihe hafatwaga icyemezo cyo kohereza abanyapolitike n'ingabo zo kubarindira muri Conseil National de Développement CND, bari babizi ko hari ibyago bishobora kuvukamo, ariko bubahiriza ibyo amasezerano ya Arusha yasabaga. So sending the 600 battalion and the politicians to Kigali, it was a risk undertaken by the commander-in-chief. Only such risks, such tough decisions are taken by the leader. He took the risk, but kohereza ingabo 600 n'abanyapolitiki Kigali ni icyemezo cyafashwe n'umugabo w'ingabo. Icyemezo nk'icyo gifatwa n'umuyobozi yaragifashe, ariko ateganya ko igihe izo ngabo zaba zigabwe igitero yarizi ko yahita abatabara, kandi yarabikoze. kuko mu minsi ibiri kuva ku itariki ya 7 Mata 1994 kugera ku itariki ya 10 Mata ingabo za mbere zari zigeze i Kigali kuri CND, bafashe ingabo zari zihari baratsinda. He would make an intervention, which he did. Within 2 days, after 7th of April, on the 10th, the first force reached Kigali, reached Sunday, and supported the 3rd Battalion successfully. James Kabarebe yongeyeho ko iyo abaturage n'urubyiruko rwinshi batayoboka ingengabitekerezo ya jenoside ngo bishore mu kwica abatutsi, urugamba rwari kurangira neza, kuko abarwanya Habyarimana bari n'imbere muri guverinoma ye, kuko amashyaka nka PSD na PL hamwe n'andi yari muri guverinoma yarimo abantu bakorana na RPA. Habyarimana had an internal opposition. It was militarily, politically, RPA was fighting him. But politically, there were other forces that were fighting him. So we were not alone. And we did not know that he could manage to tilt the situation that almost all citizens and all... Habyarimana yari afite abamurwanyaga bari imbere mu gihugu mu buryo bwa gisirikare na politiki. RPA yarwanaga urugamba, ariko mu buryo bwa politiki abandi babaga barwana. Rero ntitwari twenyine, kandi twari kurangiza ikibazo ari uko abaturage bose, urubyiruko rwose rwirundiye mu ngengabitekerezo ya jenoside n'amoko, banakora jenoside ku rwego yagezeho. Ni agace na kamwe twigeze dutakaza kubera guhunga. Igihe cyose ingabo za FARC zarasonzaga zikivana mu birindiro, zamaraga umunsi wa mbere, iminsi ibiri, hajyaga gushira icyumweru zahunze. Succumb to the ideology of genocide and ethnicity, and carry out genocide at the rate they did. Ingabo za RPA zatangiye urugamba rwo kubohora igihugu zari muri batayo enye, ariko mu mibare zarengaga 800. Mu mwaka w'1994
zihagarika jenoside yakorerwaga abatutsi zari zimaze kugera ku bihumbi 19. Ngendera Patrick